Abafite ibyo tudashoboye, abafite aho dushaka ko Imana idutabara, nitwe dusenga. Haleluya! Abafite aho dushaka ko Imana idutabara mu bifatika by'umubiri, abafite indi ntera y'umwuka bumva bifuza kugeraho, abarambiwe ibintu runaka by'intege nkeya mu rugendo rw'agakiza, abo nibo basenga. Haleluya! Itorero rishyiraho gahunda, rikagukangura, rikakwibutsa, ariko ntabwo ryaza mu rugo ngo rikubwire ngo wirya. Ntabwo ryaza mu rugo ngo rikubwire ngo va muri telefone, reka kurangara. Bigendanye n'uburyo udashoboye, bigendanye n'inyota ufitiye Imana, bigendanye n'ibibazo bikuzengurutse, bizagutera gusenga cyane. Haleluya! Muranyumva, nshuti z'Imana? Gusenga kuzana impinduka. Gusenga ntikugira gisimbura. Nta na kimwe. Guterana ni byiza, kubwiriza ni byiza, gutanga amaturo ni byiza, ariko gusenga ntibigira gisimbura. Urugendo tuzarufatanya. Haleluya! Ndasenga kuko ntashoboye. Hortense afite ibintu byinshi ntashoboye, nicyo kintera gusenga, kugira ngo Ishobora byose ibinshoborere, kugira ngo Ishobora byose ibinshoboze. Murumva, nshuti z'Imana? Haleluya! Isengesho rero rifite impinduka zikomeye no ku bihe cyangwa kuri event cyangwa kuri événement. Isengesho rifite impinduka rizana. Haleluya! Kuko umwanzi ajya adushuka, avuga ati: "Ariko se bizaba nk'uko byakabaye?" Cyangwa kamere kakubwira ati: "Wasenga utasenga, ntabwo ariko bimeze." Ndakubwiza ukuri, siko bimeze. Iyo umuntu asenze, ibintu birahinduka. Ijuru rirabihamya, Yesu arabivuga, abizera dufite ubuhamya bw'ibintu biva mu gusenga, bitava ahandi hantu. Iyo utasenze, bidakoreka, bidahinduka. Haleluya! Mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko, igice cya 13, ndagusaba uze gusoma icyo gice kuva hejuru, genda soma umurongo wa 18 gusa. Harimo ubwiru bwinshi, harimo amagambo akomeye. Yesu yavugaga ku gusenyuka kwa Yerusalemu, yavugaga ku kugaruka kwe mu bihe bya nyuma. Harimo amagambo akomeye, ariko reka dukore kuri uyu murongo wa 18 gusa. Arababwira ngo: "Nuko musenge kugira ngo bitazabaho mu mezi y'imbeho." Ndagira ngo wumve Yesu, umwami w'abami, ushobora byose, utegeka byose. Haleluya! Ushobora kuburizamo ibyo bihe bigoye byendaga kubaho cyangwa bizabaho mu minsi y'imperuka. Ariko niba urimo kutubwira ngo: "Nuko musenge kugira ngo bitazabaho mu mezi y'imbeho," namenye ko gusenga gushobora gutuma ibihe n'ibyo mu kirere n'ibihe bisanzwe binyurana kubw'umukiranutsi wahagurutse gusenga. Haleluya! Yesu yari afite ibindi bintu byinshi yababwira, ariko aravuga ngo: "Nimusenge kuko aya makuba azaza, muzahunga, wenda Yerusalemu izasenyuka, ariko nimusenge kugira ngo bitazabaho mu bihe by'imbeho." Mu yandi magambo, iyo dusenze, imiyaga n'imihengeri umwanzi yaraduteje igabanya ubukana. Haleluya, haleluya! Harimo ibiburizwamo bikavamo burundu, harimo n'ibindi bigabanya uburemere byari bizanye. Iyo udasenga rero, bikwituraho byose nk'uko byakabaye, ugacogora, ukananirwa urugendo. Haleluya! Niba Yesu ashobora kuvuga ngo: "Nimusenga kugira ngo bitazabaho mu mezi y'imbeho," ni ukuvuga ngo isengesho rishobora gutuma ibyari kubaho byigira inyuma, bikazabaho barasohotse muri hiver cyangwa mu gihe.